Umujura yaje akigera ahangaha, yaje ari kubaririza kwa Pfukirizo mupfumu mbese. Noneho mu kubaza kwa mupfumu niko kuhagera, akihagera tubona ari kurya amabyi. None se amabyi? Ni irihe hungabana abona byagiye biteza? Kuko nimba habaye icyo gikorwa cyo gutereza umuntu inzuki, byumvikane yuko hari akarya n'amabyi ariko bishyiriho. None se yariye bya nyabyo n'abantu bose babibonaga? Amabyi mu shashi, yari afite ishashi irimo amabyi yayariye. None se nyiri iyi etaje, uwo mupfumu nawe yari ahari? Yari ahari. Ariko ibintu yakoze urumva nta hungabana byate, kuko biriya bizatuma nta wundi mujura wongera kumenyera hano muri Abracadabra, nta muntu uzongera kuhamenyera. Niba byabaye yakanze iki? Yakanze abajura. Ese wowe waza kwiba kandi bakoze umuntu biriya bintu yariye amabyi? Reka reka. Abracadabra ahubwo iteye n'ubwoba, nta n'umuntu uzongera no kuyimenyera. None se mu buyobozi hari ubwabashe kwagera iki gikorwa cyari kiri kuba? Abayobozi baje barareba babona ibyo ari byo, urumva? Ariko nta muntu ukunda umujura. Hari umuntu ukunda umujura? Ntawe. Niba bavuze ati niba uwo mujura yarakwibye, nazana ibye, narangiza wongere umugire muzima, ataha ajya iwabo kwa nyina. None se uko kuntu byari bimeze, uwo muntu yaje kugaragaza ibintu yibye, biraza kugaruka, uwo muntu bamugize muzima kuko birakunda? Uwo muntu hari bagiye bari bugaruka akiri muzima, bari bumuzane mbese yabaye muzima. None se bagiye kwa muganga mu bitaro bya leta cyangwa ni ku muvuzi umukozi ibyo ngibyo? Kwa muganga gusa, bari kwa dogiteri. Siko nabyo uzi, nta makuru ufite wowe. Hano twari tuhari twewe kuva kare hano, urumva? Umujura yaje akigera ahangaha, yaje ari kubaririza kwa Pfukirizo mupfumu mbese. Noneho mu kubaza kwa mupfumu niko kuhagera, akihagera tubona ari kurya amabyi. None se amabyi ayo mazirantoki yari ayafite cyangwa n'ubundi yayakuye mu bikari by'ahangaha? We yaje yaneye muri iyo shashi, we yariye amabyi mbese yaneye, we akinnye gutya mbese yaneye mu kaboro yasaze. Akimara kunnyamo ahita aza ari kuyarya nk'umuntu wasaze nyine. Nawe uri kubyumva, umuntu wasaze aba yasaze yanasizoye singo. None se ni ubuhe butumwa wumva wowe wahereza urubyiruko muri iyi minsi? Urubyiruko ubutumwa naruhereza, kuko bareke umushinga wo kwiba, nanga ari umushinga kwiba, nanga ari ibintu byacu. Nk'urubyiruko dukure amaboko mu mufuka twikorere, kuko kwiba nabonye ari ikindi kintu. Nibongere kwiba, urubyiruko ruziba ngiye nkanarufata, ruzagongana nanjye, kuko ngewe ngufashe uru rubyiruko wibye ufite amaboko yo gukora mbese uri muzima, uzaserera nanjye. Mbere yo guhura na leta uzabanza uhure nanjye. None se ufite ubuhe bubasha bwumvikane yuko none ufite ubundi bubasha ufite bukomeye cyane kurusha? Ese iyo bakubwira urumva ngo umuturage ku isonga, kandi baravuga ati mbere na mbere ki umuturage abanze akore, abe nkore neza bandebereho cyane. Ubwo nanjye ngomba kuba nkore neza bandebereho. Ahubwo iki gihe uzatange amakuru kugira ngo inzego z'umutekano zizaze kumukurikirana. Hano duturanye n'ikigo cya gisirikare, ngomba kugerayo nkababwira cyangwa nkareba RIB imbere cyane rwose. None se nk'abantu bakora ahangaha muri iyi etaje, Ndetse n'abantu baturiye muri iyi centre ya Mugera. Ndi kubyumva. Ubona ari iki iyi etaje ubundi yarimariye abo baturage? Ino etaje uzise iyo umuntu amaze gukorera ibiceri bye yumva yananiwe, mbese aza kwivura stress, akanywa agacupa ke muri Abracadabra, urumva, yamara kukanywa agataha yumva arimo neza, akajya kwiryamira. Ikibazo cyabayemo ni uko haje ibyo bivura tutazi n'iyo byavuye, tutazi n'iyo biva, biza kuvangira abo bantu babakiriye. None se muri centre ya Mugera byumvikane yuko mwe mufite umutekano uhagije, nta mujura ubamo? Umutekano wo urahari, urabizi nta bijura bibura. Wari wumva ni ahantu habura ibijura, ntabwo byabura. Ahubwo nyine leta niyo mpamvu nayo ishyiramo imbaraga igakora. Rero gukora kwayo niyo mpamvu iturinda ibyo bijura, kandi natwe tuzajya tugerageza dutange amakuru ku gihe. Cyane rwose. None se ubona ari iki muri iyi minsi leta yafashamo abaturage? Leta se? Cyane cyane urubyiruko. Urubyiruko. Kuko uri kubona ugasanga ko igihe cyose urubyiruko rwo rwiganza cyane mu bintu byo kwiba, mu bintu byo kugira nabi abaturage, bituruka nyine kuba nta bintu by'imikorere biba bihari. Ikindi ugasanga igihe runaka rwo rumara ruri mu gukina imikino y'amahirwe, ndetse ugasanga benshi bari kwiyahuza ibiyobyabwenge. Urebye urubyiruko rw'iyi minsi rwo rwarasaze, bo ni ibisazi. Mbese ubu wowe wamenya ubifata gute? None se ubu wajya kubagira inama ngo mureke bino na bino, kandi baba bari gushora ibiceri bye cyane. Ari ikintu kigiye kiba, ugasanga urubyiruko ruri guhugira mu bintu byo kwishimisha, ariko ugasanga mu bintu byaruteza imbere ntabwo ruri kujya gukora. Musa, va hano, bawufashe umbyirire urubyiruko. Urubyiruko rw'iyi minsi bakina akadege, barasaze, babaye ibisazi. Wowe urumva ukuntu bimeze kwanze ntabwo weho urumva umwana w'inaha, mbese urubyiruko rw'inaha ntabwo wagenda umubwire ngo reka gukina bino ngo ibiki n'ibiki. Reka ndire buriya mbaye ndi nk'umupolisi uzi ibintu nagukorera, urubyiruko narutera iki. None se uwo muntu wagiye bavuze ko aza kugaruka asangahe? Ari bugaruka, ari bubaza, araza nka saa 8. Saa 8. Nuko bavuze saa 8. Saa 8 nibwo araba ari aha ngaho n'uwo muntu, kandi araba ahari. Ahubwo wowe uzi ufata amakuru neza. Rero muri iki gihe uri kugenda ugasanga ikintu kiri gutuma abantu batari gukora bakajya mu bintu byo kwiba. Nanga hari ibintu by'ibiyobyabwenge bihaba? Inaha nta biyobyabwenge bihari, usibye ko hari inzoga. Inzoga zo zirahari. Z'inkorano? Oya, iz'inkorano ntazo. Hano hari inzoga nyazo zemewe n'amategeko. Oya, ndi kuvuga muri kano gace, muri kano gace. Kano gace hari inzoga ziregeye wana. Usibwo iyo mvuga ntabwo turi kuyimenya pe. Ntabwo turi kuyimenya. Hari inzoga zemewe n'amategeko. Igisiga noneho urakinywa ugahita uguruka. Urubizi? Njyewe utonde maze nkubwire. Hari undi muntu waba ufite amakuru ku bintu byabereye aha ngaha, tubwire. Musakirizo mubwire ariko. Va. Nimba hari umuntu ufite amakuru ku bintu byagiye bibera aha ngaha yasaka tubwira, kuko ibi ngibi rwose biba kugira ngo tubwire abandi bantu, kugira ngo n'abandi bantu bakurikiye iki kiganiro baze kuza kubakebura, kuko uri kugenda ugasanga urubyiruko rwinshi ruri kubura ikintu rukora. Rero iyi nkuru twayikoze kugira ngo n'urundi rubyiruko ruza kuri iki kiganiro rufate isomo. None se musore, ubundi amazina ninde? Banyita Bango Jimmy man. Uri umusanisi? Numva ngo ni Waneza tu. Ni Wanezule. Uri umuhanzi cyangwa? Ndi umuhanzi nyine. Akarapura ari bibazo dukubitira gake ubundi tubwire ibintu byabereye. Nari bitu. Nari. Fuck is down my enemy. Nikuru hiya niga, nikuru nimbi kubwira ibyemere cyangwa ubireke, ubuzima ni hatari. Maze iminsi cegela, nigita dola ngira ngo ndebe ko nabonga kabo, ariko byalanze buri time mola down baza wallahi agahinda morana. Agahinda morana, agahinda banera wallahi. Agahinda nerwa n'abakatenda bakuri. Niko kuriya. None se Ah, ndumva ufite n'imirongo mizima. Wagiye stu? Yewe se. Cano niyo kugira ngo twumve yuko umuntu yagukorana na support. Kare kare kare, ahubwo wowe ndabura icyo ushaka ko ndabura njyewe. Ntaribi, tubwire ku nkuru wowe ukuntu wayumvise, ibintu byabereye aha ngaha, ngo hari umuntu baroze kurya amazirantoki, ndetse hamwe n'intuza n'inzuki ngo zikaba zimuriho cyane. Ibintu byagenze gute? Amakuru mufiteho, uwo muntu agiye kubona umuntu aturutse hirya, ari kuza abaririza ngo umupfumu, ngo mumurangire umupfumu. Mbona yisize amazirantoki mu ngofero, ari no kuyarya mu ishashi. Ewana, mbona ashitse aha ngaha, aramanutse hano hepfo, akazavuga ati ngo inzuki ziri kumurya. Wumve ngo n'ubundi ubwo sinzi ukuntu byari byagenze, yari yibye nyine aha ngaha. None se ubundi wazibonye izo nzuki? Inzuki ntazo nabonye, njye nabonye amazirantoki gusa. Yicaraga akavuga ngo inzuki ziri kumurya, ngo bari ngo basiga bamugaburira mu mashashi, ari kurya amabyi. Ubwo rero sinzi, baza no mupeti niwe ubiziho cyane. Murabure, niwe ubizi neza. Uyu we aranaregeye, uyu nguyu aranaregeye. Ubwo ngubwo nyine abantu ku nkuru turi gukurikirana umunsi ku munsi, kuko batubwiye neza cyane yuko aha ngaha Musa Kirizo Musa niwe manager wa Abracadabra ubundi. Ikintu twababwira abantu mudukurikiye ni uko iyi nkuru tugiye kuyikurikirana uyu munsi wose, kugira ngo tuze kumenya ngo iki kibazo kiraza kurangira gute. Ese ubuyobozi bwo buravuga kuki kuri iki kibazo cyabaye? Ese nahungabana abaturage bangaha baje kugira? Niko tugiye kugenda tubikurikirana, kugira ngo namwe bantu mudukurikiye muze kumenya amakuru ya nyayo kandi amakuru y'ukuri. Njyewe turi kumwe gukurikirana. Wowe watinyuka kwataka hano kwa Mufukirizo? Wowe umuntu baramufata bakamurisha amabyi, urumva ubu wamenyera kwa mupfumu se wagize ihungabana twarigize. Ubwo ngubwo bantu mudukurikiye, iyi nkuru turayikurikirana, kuko nimba uyu muntu naza kugaruka aha hantu, turaza natwe kuba duhari kugira ngo tubahereze inkuru ya nyayo. Twebwe nka Snow TV, njyewe ni Gaca Only, turi kumwe. Na Show Fakirizo.